God have mercy upon us. Hanagura neza sha. Ndagira ngo Hanagura neza. Ako wagira genda urareba petero. Hanagura, hanagura. Dore kino gikuri. Reba runo ruyo. Akareba gake na pesha. Nawe si impamvu imbere se mwamabyi. Pesha na pushi bombe. Ava mu nzira umuntu yatambukesha. Uri gukura ndi mu nzira. Ino nzira niyo kwa nyoko. Akwagira avuga neza utari kumwanduza. Hanagura, ureka kuvugana n'izi ngegera wawe. Si ko mbona. Zifite ibisura bihurutiye nk'iby'imbago. Ko mbona ari boss n'umukozi mbona natandukanye. Ese ubwo uriya boss ni uwera. Ese ngamwe. Wagira ngo urikuruka we. Sha barakubyaye baragutoraguye. Avana urunwa aho sha. Avana urunwa wagira ni urwa Diamond. Uri bantu ukoze. Wagira ngo uvuye mu mabyi. Dore n'uru rukara ino kiririsi. Reba. Kivuye kwikorera ifumbire. Mbese ibigabo bifite ubwanwa butatu. Wowe ufite bubiri uyagagira. Abana b'aba boss bagenda nk'abavuye mu murima. Mwana na nyina bose. Uri kubibona siko cyangwa bino ni ibibyasi. Byase si twe tumeze nkamwe mwamabye. Ahubwo mbwira ngo uhishana enda. Uri kunjegeza hino. Mumera ijana se ushaka kujya kubijegeza mu barabara. Uragiye nuko utabizi. N'ibyo bizuru cyakora n'imana zikurema. Utuzuru twanjye natuguka dutogosa mu bijyo. Wagira uvuga ugashyiraho amapozi. Wagira ngo urikuruka. Wambwira nka tuguka ajya kudutogosa mu bishyimbo. Reba reba anakura n'ahasi ku nkweto. Ririya joro rino joro naryo riri kuvuga. Guhera izuru ryanjye ujye kurutogosa mu Kora imana zikurema pe ndumiwe pe. Ndibaye mujya kurutogosa. Umutwe ugasumba igihimba. Akatangaza. Buriya Imana ijya kurema iki kintu yabuze kurema niyo Mbese nk'aho Imana yakuremye, Imana yakuremye. Imana iremaga umuntu ikamuremamo ziriya ntuza. Ubwo nawe uzakura ubyara. Reba nk'uyu ameze nka ntuza. Sebura nawe wumva kuri umugabo mwe. Ajya nigisha. Nawe mato. Bakora mu mamesa kiba. Wowe se uri muki wajoro. Dore iki cyo. Banguze muri zahabu. We kirisha. Iki isura yacyo ugira ni ikikondo. Dusa ari ijoro n'amamesa. Umuntu ku manywa agenda nk'umuntu ucanye. Genda kuko ndi kubona weho. We. Ese shaka uri kureba nk'uri mu Ese myuka. shaka ko mutangiye kutuzamuka dufatanyije namwe isambu. Weho urasinziriye. Turyaga iwanyu se. Wabaye urwego se. Ukino wagira kivuga wagira kiba cyasinze n'ubwanwa butatu. Wari wabona turi kurya iwanyu. Turyaga iwanyu, iwanyu nimutekaga. Ariko uzi ko tuno tugabo buriya twatudunda. Mudunda bande mwambiswe. Wewe Mudunda bande mwambiswe mwe mwadunda. Wabona abaye mu wabona utumbye mutubyi wage wavuga Ikintu kimeze nk'ikimesa. Kimeze nk'inda. Gufa ari hinahi. Aho byapfiriye ubwese. Wese uko uri muremure wafatisha uwa ngo kirwaye no kirwaye mu kisi. Wakimesa. Banyujije igitiyo mu mugongo. Ubundi wewe uri muzima mwa. Reka ndebe ibintu byo kudutinza mwana. Reba reba reba. Reba byarasaze. Anagura sha. Bose twigendere bano ndikumva bari guhebe. Mu mfipere mwamba. Kama maso. Ako reka kunsakuriza sha bakamanza bakambwira. Ingo ari kugira. Oya. Ari turi kumwe kimeze nk'intuza. Bose twigendere. Wagira ngo oya reka manze mbabwire ngenda babwira. Ese aba ngaba baza bari kunzanaho umuntu. Oya ndanabadunda. Kanze. Wowe fata uburoso bari uhanagura. N'abawe boss wawe. Rino joro. Ndi kubona barabuze n'ugikarabya nubwo kimeze nk'urwego byibura cyazana. Bimeze nk'ibipapayi byakuriye. Ese ibintu bimeze nk'ishi. Kuko bateye ngashisha. Nk'ibyo n'urwo rusura ruruti wagira ni inzozi z'urupfu. Uruhanga ni ubugari bakandagira. Ibyo tayi wagira ni isanani. Abari wabona intuza. Uretse oya reka manze nkubwire. Reba iyo tayi wagira ni isanani. Burya mu bakobwa ngo uri gutereta. Oya reka manze nkubwire. Uyu nguyu wamukuye. Ureba ukuntu ujya gusirimuka n'ubwo uri inanga. Boss wanjye. Noneho wowe ujya umanagura no kuba kibuno wowe. Ubwo umanagura mu kibuno nzajya nkwemba senyise. Ugora nawe umukobwa yakwita agashira. Ubwo wowe buriya baragukundaga. Bari kwanduranya kuva batanyweye igikoma bari kwanduranya. Bari kwanduranya. Bafite ishinyori. Nasingamwe. Iyo umuntu yibereho neza baramva. Buriya baravugaga ngo iyo ingurube zahuye zirakundana. Bakwitaga. Cyakora ikintu mbibwire. Wowe bakwita ndemwa. Umva bakwita. Yewe iki cyuma cyasagutse ku ndege kare butaka we. Urimo satanisha. Utazamenyera.